Hanyuma reka nze gukura muri bisi imwe nkwinjize mu yindi naza kubikwirizamo nkubaza ngo ese ubusanzwe ubigenza ute eh ubigenza ute msaza biterwa n'icyari cyo biterwa n'ibyari byo okay ari kukubyana kose ari kubigenza yeah Cyangwa si yo ushimye ntushimagiza aho ntujya ubona ishitamba maze ukajugunya n'urwo ari wambaye Gira aho niwe shimisha ukarenza urugero bikarangira utakaje agaciro kandi kukagarura ni hurizo komboni isi tutapfuna bubisi wowe iyo ubibonye ukora iki yubonye isi idutapfuna buri munsi ubigenza ute aho ntabwo ujya wishimisha ukarenza urugero bikagira nawe utakaza agaciro yeah hakaba nawe wabangamira cyangwa se wakomeretsa bigendeye kukwishimisha kwawe ese ntabwo ujya ubangamira bitewe no kubabona cyangwa se kubameze cyangwa uko bameze kubate yeah ukarengera ukabangamira bishoboka ko byaba ari ho isi tujyanye cyangwa se ariko twisanze ku isi akaba ariko isi dufata aho ntabwo ujya urengera ukarengerwa kuri bidakwiye ubwo mereya aho ngaho ubaza ngo ntabwo ujya urengera by'umwihariko iyo ubonye abafite ubumuga aho ntabwo ujya urengera ese ubafata gute iyo muri kumwe muri sosiyete murimo cyangwa niyo ubabonye mubanye gute ntabwo urengera kandi ubambisi yitwa niyo bosco umwe mu bahanzi dufite mu rwanda bahagaze neza ariko kandi nawe akaba afite ubumuga bwo kutabona ibyo ntibikuraho ko ari umuririmbyi mwiza kandi ufite n'impano unashoboye ntibikura ko ari umwanditsi mwiza uzi no kwandika cyane ntibikura ko kuwa gatanu amasaha nk'aya ngaya ujya tukamutekereza ati umva umuhanzi nyarwanda ushoboye imvugo yawe uba ukuvuga ngo umva umuzigo umva umuti muri kano kanya ndi kumwe na Mukarusine Claudine ni umukozi ushinzwe kubaka ubushobozi muri nidal ubwo nituvuga nidal uraza kumva n'imiryango ihuriye hamwe bafite inshingano cyangwa se bari mu rugamba rwo kurwana cyangwa se kurengera ya kurengera katubyite kurengera kabyite kurengera kugira ngo tubishyire mu mvugo ihinnye nibwo wari uze kubidusobanurira kurengera abafite ubumuga gusa wumvise iyi nidol ni amagambo ahinnye y'icyongereza avuga National Union of Disability Organization of Rwanda aho ubwo uraza kudusobanurira ibyo ari byo ibyo bagamije byinshi uraza kubyumva ngaho uyu muntu turi kumwe nawe mvuze Mukarusine Claudine ni kwa gatanu ariko buriya nshobora kujya gutya nkaza nkinjira nko muri showbiz nkahitamo kwibutsa kaguti umusa ubigenje ute kumbe iza kuba ari televiziyo tugwaye ikaze Claudine murakoze nitwa Claudine Mukarusine umukozi wa nidoro ushinzwe kubaka ubushobozi ati ni uko biza kandi kuko byanaje niko bitangira nidoro rero ubushize ubwo duheruka kuri radiyo Musanze twabwiraga ko ari ihuriro ry'imiryango nyarwanda y'abantu bafite ubumuga n'uyu munsi niko ikiri igizwe n'imiryango igera kuri 13 intego y'igihe kirekire ya nidoro naho umunyarwanda ufite ubumuga agira uburenganzira amahirwe angana ndetse akanagira uruhare bingana n'ibyo undi muntu udafite ubumuga mu rwanda nidoro ikora mu bijyanye n'uburezi ubuzima guteza imbere ubukungu kuri abantu bafite ubumuga kubaka ubushobozi kandi ifite inshingano zo gukora ubuvugizi ndetse no guhagararira yemera no kubazwa inshingano ifite nk'ihuriro ry'imiryango nyarwanda y'abantu bafite ubumuga turi muri ino minsi yo kwirinda covid 19 ni icyorezo cyugarije isi yose muri rusange ariko kandi iyo tuvuze kwirinda nta muntu n'umwe usigara ubwo n'abafite ubumuga nabo barimo muri ino minsi bihagaze bite ku bijyanye no kwirinda covid 19 by'umwihariko kuri abo bantu bafite ubumuga
Murakoze cyane ukomeje kuri COVID ariko ndagira ngo ngaruke gato na mbere ya COVID ubusanzwe uburenganzira bw'abantu bafite ubumuga mu Rwanda nubwo leta y'u Rwanda yateye intambwe ikomeye igashyira umukono ku masezerano mpuzamahanga arengera abantu bafite ubumuga ndetse ikanayemeza burundu ariko uburenganzira bwabo ntibwoherezwa nk'uko bigomba donc ndavuga nk'uko biteganywa n'ayo masezerano mpuzamahanga ubusanzwe rero abantu barahohoterwaga abantu ntabwo uburenganzira bwabo babubona y'amahirwe angana ntibayafite ndetse ntibagira n'uruhare nk'uko bakagombye kuba barufite cyangwa se undi muntu udafite ubumuga abugira ibyo rero bituma n'ubundi tubona ko mu Rwanda hagikenewe akazi gakomeye ndetse hakenewe no kugira ngo umuryango mugari nyarwanda ugire amakuru ugire uruhare kandi umuntu ufite ubumuga bamwumve nk'umuntu bamufate nk'umuntu ntibamufate nk'umuntu ariko utandukanye n'abandi cyangwa se hahandi bamubona bakamubonera mu ishusho y'ubumuga ibi wenda umuntu ashobora kubyumva ntiyumva icyo bishatse kuvuga ariko nihandi uzasanga umuryango wabyaye umwana wa mujugunye se wamwishe se barashaka ibigo bimurera umuryango wabyaye umwana bumva ko atari umwana ntibamuhaye izina umwana ntazagira ubwenegihugu ibyo byose bikuye muri bwa burenganzira umwana agomba guhabwa rero ntago byubahirizwaga bikaba byaranatumaga ndetse abantu bamwe bafite ubumuga bagaragara hirya no hino bagaragaza impamvu zitandukanye harimo kuba ubumenyi cyangwa se amakuru ku bafite ubumuga atagera atazwi n'umubare munini w'abanyarwanda hakaza kandi kumva abantu bumva koko uretse kugira aya makuru ngo bamenye ngo aba bantu koko bafite uburenganzira byanatumaga kandi abantu babafata nk'aho ari imbabare ari abo kugirirwa impuhwe nyamara kandi kugira impuhwe ntago aricyo tureba uyu munsi umuntu ufite ubumuga ndibutsa ko akeneye guhabwa uburenganzira bwe kugira ngo yishimire uburenganzira bwe kuko nawe ni umuntu mbere yuko agira ubumuga rero ibyo byatumye n'ubundi ni nacyo kintu gikomeye navuga ngo ikintu cyatumye ari amasezerano mpuzamahanga ashyirwaho hari hasanzwe hari amasezerano atandukanye mpuzamahanga arengera abantu mu byiciro bitandukanye ku mpamvu zitandukanye ndetse no mu bihe bitandukanye ariko byagaragaye ko umuntu ufite ubumuga yakomezaga kutubahwa kudahabwa agaciro nk'umuntu bituma rero y'amasezerano ajyaho uyu munsi tugeze mu gihe cy'icyorezo noneho wa muntu wari udafite uburenganzira bw'uwa muntu utagiraga uruhare wa muntu ababyeyi bafataga nk'aho ntacyo amaze wa muntu wageraga ku ishuri ugasanga yarivuyemo bitewe n'imyumvire rubanda bafite yaba abarezi ndetse n'ababyeyi be ndetse n'abandi banyeshuri muri rusange twageze mu gihe cy'icyorezo biba ngombwa ko abantu baba bageze mu bihe bidasanzwe ubundi biteganywa ko biteganywa n'amasezerano mpuzamahanga arengera abantu bafite ubumuga kandi biteganywa n'itegeko nshinga ko umunyarwanda wese agomba kurengerwa ndetse no mu gihe cy'ibiza ariko kubera ko umuntu ufite ubumuga ari umuntu navuga ngo ugira imbaraga nke cyangwa se udafite ubushobozi nk'ubw'umuntu udafite ubumuga abakeneye kwitabwaho mbere na mbere kurusha uko wakwita ku wundi muntu udafite ubumuga bivuze iki uyu munsi ngendamutse ngendera ku mbago udafite ubumuga bivuze ngo haramutse habaye impanuka cyangwa se habaye ikindi kintu kidasanzwe habaye amazi cyangwa ikirunga kigiye kuruka nko mu bice birimo imisozi bakagombye kureba ngo wa muntu ugendera ku mbago bimeze bite undi naza kwiruka undi waraza kwiruka hakenewe iki habakenewe rero ubutabazi bw'ibanze ariko bagahera kuri wa muntu ufite imbogamizi zishobora kumubangamira kugira ngo nyine ariwe baheraho gutabara rero twageze mu gihe cy'icyorezo kidasanzwe mu gihugu cyacu abantu bafite ubumuga ntago uyu munsi nta gahunda dufite cyangwa se nta murongo mugari ngenderwaho nta niba nabyita polisi cyangwa se politiki igaragaza ngo umuntu ufite ubumuga yitabwa hate mu bihe bidasanzwe mu gihe cy'icyorezo mu gihe cy'imvura mu gihe inzu yahiye ibyo byose nta bihari byatumye rero n'ubundi bwa burenganzira bw'abantu bafite ubumuga bwakomeje kutubahiriza bituma ibyo yakagombaga kuba ahabwa nk'umunyarwanda murabizi ko byabaye ibihe bidasanzwe abantu bakagira inzara abantu ntibarimo kugenda muri bya byiciro by'ubumuga bitandukanye twavuze ubushize wenda nsubiramo gato harimo abafite ubumuga bw'ingingo ubumuga bwo kutumva no kutavuga ubumuga bwo kutabona ubumuga bwo mu mutwe icyiciro cya gatanu cyitwa ubundi bumuga aho dusangamo muri icyo cyiciro abafite ubumuga bw'inyonjo abafite ubumuga bw'ubugufi bukabije abatumva batavuga batanabona abafite ubumuga bw'uruhu ndetse n'abafite ubumuga bukomatanije ubwo mu mutwe bikajyana n'ingingo rero muri ibyo byiciro bitandukanye bagiye bagira imbogamizi zitandukanye tekereza wa muryango wabaga mutarakwakiriye tekereza wa muntu wari ugucumbikiye hari umuntu runaka wari ufite akazi uguha inkunga ya buri kwezi cyangwa se ugufasha kugira ngo ubashe kubaho akazi kahagaze abantu bari mu rugo uko byahise bigenda tunashimira
leta yacu ko yagerageje mu bishoboka byose gafasha abaturage hirya no hino nubwo abafite ubumuga bagaragaza ko batamenye uko byagenze ntibyabagezeho ntibanababwiye bamwe bakagaragaza bitewe n'imbogamizi z'ubumuga bafite nk'abatumva batanavuga ko batabimenye nta makuru bafite niba umutangazamakuru wa undi wo mudugudu yavuze ejo hazaba ibi n'ibi ntibabyumvise abandi bakagaragaza ko kubera ko batava mu rugo bitewe nuko badafite insimburangingo se cyangwa bava mu rugo kubera ko bafite undi muntu bajyanye ntibamenye amakuru ntibamenye cyabaye ntibitabweho abandi bakagaragaza ko birengagijwe kubera impamvu zitandukanye zagiye zigaragara ibyo byose ni imbogamizi zagiye zigaragara muri bya byiciro bitandukanye by'abantu bafite ubumuga ndetse aho byagaragaye ko abafite mu nshingano kuba bavuganira barengera cyangwa bahinzira yo kunyuramo babantu kugira ngo bageze n'ibibazo byabo ku nzego z'ibanze ntago babikoze nk'uko bikwiye kubera ko batari bafite amakuru ndetse bumvaga ko bamwe ngo hari n'indi miryango izaza kubitaho izo ni imbogamizi bagiye bagira nyuma yo kugera kuri kugira izo mbogamizi ariko kandi harimo n'iz'ubuvuzi hari abari bafite amagahunda kujya kwa muganga hari abari bafite ibijyanye no kuba babagwa cyangwa se n'ibindi byose birebana n'ubumuga ntago byari birimo gukunda rero hari n'abari bari mu gace kari kashyizwe mu kato nta n'umuntu byitayeho ibyo ngibyo nyuma yuko rero ibyo byose bigaragaye ni doro nayo ntago yicaye nk'ihuriro ry'imiryango nyarwanda ndetse ifatanya n'indi miryango itandukanye ya indi igera muri 13 batangiye noneho gukora ubuvugizi nk'uko ariko kazi bakunda kugira kenshi ikora ubuvugizi kenshi noneho batangira kugaragaza ku maradiyo ku mbuga nkoranyambaga ibibazo bafite ubumuga barimo kugira habaye kandi gufata amakuru bakayashyira mu buryo bworohereza abantu bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga ibyabaga byanditse byo n'ubundi barabivugaga mu majwi bagafata niba ari inyandiko bakayashyira mu majwi iri mu majwi bagashyiraho ururimi rw'amarenga amajwi utazi gusoma no kwandika arayumva utumva utavuga araza kumva amarenga na wa wundi ushobora kuba yasoma araza gusoma rero ni urugero rwatanzwe kandi nshimire n'inzego zifite mu nshingano ko hari ibyo bakomeje kugenda bakora ku buryo buri muntu wese yibonamo byatanze umusaruro kubera ko abatumva batanavuga babonye amakuru noneho bagenda bamenya uko bari bwirinde cya cyorezo bamenya igihe igihugu kirimo bataramenya bitaragenda uko wabonaga umuntu utumva utavuga yanagiye wenda niba yiberaga mu nzu ukabona arasohotse ntazi ko n'agapfukamunwa gahari uwabimenya akagenda ntago wamenyaga ngo bigenze gute akagenda niba agiye gusaba serivisi yihutirwa muri za zindi z'ingenzi kubera ko atari bushobore no kuvuga umuntu afite agapfukamunwa niba ashobora no gusoma ku munwa wa muntu ntabizi ntari bugakureho ukabona aramureba gusa nyine bikaba ibibazo bikomeye ugasanga umuntu nawe byamucanze bakamubwira subira mu rugo nyine urumva byageragaho wenda bakanamusunika bakamubwira bakamusubiza mu cyerekezo avuyemo akaba haba no kumuhutaza bitewe nuko nawe nta makuru yari afite cyane rwose kandi nawe ugasanga ntago ari wamurenganya kuko zari inshingano zabo bandi gutanga amakuru kuri bose kandi ko umuntu mu muhanda ntago atumenya ko umuntu afite ubwo bumuga ushobora kubibona imaze kubigenza gutya amakuru yaragaragaye habayeho kandi ikindi cyo gukoresha amaradiyo bagaragaza uburenganzira bw'abantu bafite ubumuga ibikenewe muri icyo gihe n'imbogamizi bari guhura nazo n'uburyo zishobora gukemuka byagiye bikorwa ku buryo butandukanye ndetse n'inzego z'umutekano n'inzego za leta zashyizeho uruhare bigenda bigabanyuka nyuma kandi nidoro ntago ari ibyakoze gusa nyuma gato icyorezo kigenda cyoroha abantu bamaze kuva muri guma mu rugo n'ubundi yaricaye isanga babagenerwa bikorwa aribo bafite ubumuga bari bafite ikibazo cy'inzara kubera ko ibyo kurya ntibari barabibonye hashize igihe badakora n'ubundi ntago bamwe barasubira no mu kazi abandi bavuye no mu kazi hatanzwe kandi ibyo kurya ku bantu 360 muri buri karere harimo na karere ka Musanze ntago nidore yatanze inkunga cyangwa ubufasha mu turere dutanu gusa ariko uyu munsi turi hano tuvuga uturere dutanu kuko aritwo nidoro yakozemo icyo gikorwa ku bufatanye n'umuryango CBM Rwanda tukira aho ngaho utwo turere dutanu mwaduhisemo mugendeye kuki utwo turere dutanu nidore isanzwe ifitemo ibikorwa nk'urugero muri Musanze ifitemo umushinga w'imibereho myiza aho ufasha
abantu bafite ubumuga kujya mu matsinda bagamije kwizigamira kungurana ibitekerezo cyangwa se kugobokana guhugurana no gusangira ubuzima bituma aba bantu bashobora bava ku rwego rumwe rw'ubukungu bakagera ku rundi binyuze mu kwizigamira amafaranga make ashoboka ndetse bakanagurizanya hagati yabo bituma kandi baganira nk'uko byagaragaye ko abantu benshi bafite ubumuga bagiye bagira ibikomere bitandukanye kubera uburyo bagiye bafatwa mu miryango bakaganira bagafashanya berekana inzira uburyo umuntu agomba kubyitwaramo rero numwe mu mishinga ukorera hano muri Musanze ndetse ni dori kabari n'umufatanya bikorwa muri uwo mushinga ndavuga akarere ka Musanze utwo turere ko ari dutanu n'utuhe ku batatuzi abatatuzi harimo Musanze harimo Nyaruguru harimo Gisagara Nyamasheke n'akarere ka Ngoma hanyuma ahasigaye hose mu gihugu nyago mukeneye gufasha benshi bari mu gihugu cy'u Rwanda ho muzahagira ryari nk'uko nari mbibabwiye ntabwo ubwo bufasha bwatanzwe cyangwa iyo nkunga muri utwo turere dutanu gusa hagenda hatangwa inkunga zitandukanye mu turere bitewe n'uko inkunga zigenda ziboneka hakaba kandi haranishyuriwe abantu 540 muri buri karere bishyurirwa ubwishingizi cyangwa se bakaba bari ku gice gisoza kugira ngo bishyurirwe ubwishingizi mu kwivuza mituelle de santé urakoze cyane Claudine reka mbere y'uko tugaruka kuri Nidole reka turebe muri rusange ushinzwe kubaka ubushobozi capacity building muri rusange ariko reka turebe inyuma mbere ko kubaka ubushobozi ubu ngubu aho bigeze by'umwihariko nibihe bibazo byugarije abafite ubumuga muri rusange bitari muri twa turere n'ibindi ni dore ikoreramo cyane cyane muri bino bihe bya covid 19 bitashingiye ku kuba hari ubufasha mwaba mwakoreye buvugiza ahantu muri rusange ubu ngubu bimeze bite murakoze cyane ndoro buriya hari ishobora kubikorera ikorera mu turere 29 kugeza uyu munsi ariko imishinga igiye itandukanye hari n'uzasanga ukorera mu turere dutanu undi ukorera mu turere 9 undi muri 12 ibibazo rero abantu bafite ubumuga muri rusange bagiye bafite wenda umuntu araza kwibaza ngo ese babibonye bate ariko mu bikorwa dukora bya buri munsi ntabwo twicara i Kigali gusa ahubwo ni doro abakozi baramanuka bakagera no mu turere nk'aho nababwiraga hari umushinga ujyanye n'amatsinda haba hariyo n'abakozi bahora rero ibibazo bihari uyu munsi bigihari naho usanga abantu bafite ubumuga barahezwa abantu bafite ubumuga bahabwa akato baranahohoterwa abantu bafite ubumuga bafite ubukene abantu bafite ubumuga ikibazo ibibazo mu bibazo bikomeye bafite ibibazo bigaragara muri gahunda zateguwe zitandukanye za leta aho usanga ziteguye mu buryo ziheza bamwe kubaheza n'iki wenda umuntu utarumvaga radibwo duheruka hano mu gihe uteguye gahunda niba ari urubyiruko ukibagirwa Claudine kandi uziko afite ubumuga ukumva ntacyo ari bumare ukavuga ngo ubwo gahunda turi bujye kureba umupira kuzuba si ngombwa ko wenda bahari nyamara wenda hari na message yagomba kuba yatanga niba tugiye gukora inama y'urubyiruko si ngombwa kaza kubera ko hari izuba cyo gihuza umugiriye impuwe ko afite ubumuga bw'uruhatari buze kwicara kuzuba nyamara waretse gutekereza ko afite uburenganzira bwo kujya muri izo gahunda z'urubyiruko nk'umuntu w'urubyiruko wirengagiza ko ahubwo wagombaga kwicara ukavuga ngo se kugira ngo yoroherwe rya zuba ntiri mubangamire hakorwa iki ngo ubanze uvugane nawe umenye icyo akeneye noneho uze kumenya n'uburyo ushobora kumworohereza kuko amasezerano mpuzamahanga arengera abantu bafite ubumuga avuga ko umuntu ufite ubumuga agomba koroherezwa kugira ngo nyine agire ahabwe bwa burenganzira aya mahirwe ndetse na rwa ruhare arugire nk'urubyiruko icyo rero kiri mu kuba gahunda zimwe zitandukanye cyangwa se nyinshi za leta ziteguye ku buryo buheza abantu bafite ubumuga cyane cyane ugasanga hari ibyiciro bigiye bigaragara cyane ko bikunda nko guhezwa aho uzasanga abantu bafite ubumuga bwo mu mutwe abantu bafite ubumuga bukomatanije hari gahunda uzasanga nyinshi zibaheza kandi tusi wenda nk'uko twavuze ngo impamvu ni ukubera ko badafite amakuru impamvu ariko amategeko y'u Rwanda ndetse n'amategeko mpuzamahanga avuga ko guheza umuntu bizi utabizi ubishaka cyangwa utabishaka ntibikuraho ko wamuheje niyo mpamvu rero uzasanga n'ikibazo kimwe gikomeye usanga wenda ubuyobozi bwite bwa leta mu nzego zibanze baze kwihangana simvuze ko ari bose ariko abenshi muri bo ugasanga barabaheza ugasanga uwagombaga kuba yavugira wa muntu wagombaga kumwereka umurongo agenderamo ntacyo arimo gukora kubera ko atishyize mu mwanya we ngo yumve bwa buremere tukirango Claudine nyime nkuce mu ijambo gato hari abahagarariye afite umuga mu karere kuzamuka no kugera no mu nteko ishinga amategeko ibyo bibazo kumva bihari kandi bitari bya mu gitondo mu yandi magambo bimaze igihe bihari
aho ni wasanga muri abo ngabo hari inshingano zimwe batubahiriza cyangwa se wenda bigaragara ko hari aho badakora murakoze cyane mbere yuko nkigarukaho kandi nashaka gushimangira imbogamizi ziri mu burezi mu bukungu ndetse n'imibereho myiza aho usanga kwiga kw'abantu bafite ubumuga biragoye kubera ko batagenda ngo boroherezwe twagera mu miryango ugasanga umwana arahezwa kuva kiri mu muryango kugera kiri ku ishuri bikadindiza imikurire ye mu mitekerereze ndetse no ku mubiri ugasanga imiryango ifite abantu bafite ubumuga irakennye ariko suko yabaye hari imikene ikennye ahubwo ni ryahuriro ridashobora gutanduka udashobora gutandukanya ubumuga n'ubukene ibi ngibi wenda abantu bateza amatwi radio Musanze sinzi niba bari bubyumve neza ubumuga n'ubukene ni ibintu bijyana kubitandukanya biragoye kubera ko umuntu ashobora kuvuka afite ubukene bikaba bishobora kumutera ubumuga bitewe n'impamvu zitandukanye umuntu kandi ashobora kugira ubumuga aho kugira ngo kubera ubukene yagombaga no kuvurwa bukaba bwagabanyuka gakura wenda adafite imbogamizi zikomeye bukiyongera umuntu agira ubumuga kubera ibyo atakaza byinshi kubera ubumuga na urugero ndibuze kubaha nkunda gutanga urugero rwo muri business cyangwa se urugero rw'ubuzima busanzwe urugero rwikaye wenda nitangaho urugero nkanje Claudine uyu munsi niba nshobora gusabwa amavuta azandinda kanseri y'uruhu cyangwa kandi ndizuba igiciro cyayo kizaba gitandukanye cyane nandi mavuta navuga ngo wenda umuntu ashobora kwisiga adafite ubumuga bw'uruhu uwo munsi nge nubwo naba nkora business nindiza amafaranga itari ku rwego rwo hejuru cyane bizatuma nge ntagira aho mva ngo ngira aho ngera kubera ko nsohora byinshi birenze ibyo ndi muntu adasohora urundi rugero ndibuze kuguha n'abantu bafite ubumuga bw'ingingo bafite ubumuga abagendera mu igare cyangwa se bafite ubumuga bw'ubugufi bukabije ni ingero zigaragara mu bice bitandukanye baraza guhita babona ukuntu zibaho aho usanga umuntu niba hari akantu gatakora kamwinjiriza amafaranga bituma atakaza byinshi mu ngendo aho umuntu yagombaga kugenda n'amaguru warahatega niba mu gitondo agenda ateze undi akagenda n'amaguru saa sita akajya muri pause agatega undi akagenda n'amaguru nimugoroba izo depenses zose zikaza zikiyongera ko ibyo bakora ntago ntahantu bitandukaniye barangura ahantu hamwe basohora kimwe ugasanga ntago wa muntu arimo koroherezwa ugasanga ahubwo wa muntu twavuga ngo arimo guhezwa kubera ko iyo utitaye ku muntu ngo umenye ibyo akeneye umworohereza ugendeye kuri gahunda zitandukanye z'igihugu zihari ubu urimo kumuheza rero ugasanga icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane kandi gituma nari ndimo ngaragaza nyine uburyo ubukene bushobora gutuma ubumuga bushobora gutuma umuntu ahora mu bukene iyo hatabayeho ko bwitabwaho ku buryo bwihariye hanyuma ikindi kibazo gikomeye ni ikijyanye n'umurimo niba twemera ko urubyiruko ari imbaraga z'igihugu uyu munsi abantu benshi dufite mu gihugu n'urubyiruko niko imibare igaragaza kandi urubyiruko rufite ubumuga narwo ni rwinshi nta kazi rugira bitewe n'uko nta mahirwe angana n'ay'abandi bantu badafite ubumuga wenda uyu munsi umuntu ashobora kuvuga ngo nibyo akazi kabaye gake urubyiruko rwinshi nirufite akazi ariko iyo tubirebye dusanga n'abagize amahirwe yo kwiga bitewe na bwa bumuga bafite bitewe n'ubukene bahaye imiryango yabo babavuza babashakire babitaho buri kimwe cyose bigaragara ko noneho ikigero cy'urubyiruko takazi rudafite ubumuga n'ikigero cy'urubyiruko cyangwa se abantu badafite ubumuga badafite akazi nta hantu bihurira kandi ibyo bintu bishobora guteza ikibazo gikomeye ku bukungu bw'umuryango bw'agace runaka niba wenda akarere kamwe gafite abantu benshi bafite ubumuga bigaragara ko kaba gafite abantu benshi ariko hari abantu benshi bashobora kuba badakora batinjiza nyamara bidatewe n'uko badafite ubushobozi ahubwo ari ukubera ko batoroherejwe kubera bwa ubumuga bafite rero icyo nacyo ni ikindi kibazo cyiyongera uti inzego zatowe zihagarariye abantu bafite ubumuga ziva hasi zikagera hejuru tuse aho ntibirengagize inshingano si ntabwo wenda ndimo bahagarariye inama y'igihugu y'abantu bafite ubumuga nta n'ibintu byinshi ndi buvugeho ariko icyo nenda kuvuga ahangaha cyo muri rusange ni uko umuntu wese ufite mu nshingano undi runaka iyo atishyize mu mwanya we ngo amenye uko ameze biragoye kugira ngo azabe igisubizo cya bya bibazo cyangwa se ashake igisubizo cya bya bibazo uyu munsi wenda ni urugero ngiye gutanga ariko byagiye binagaragara ko hari abantu bamwe bagorwa no kuba bakubahiriza inshingano bafite bigatuma bananirwa kuba bagira inama cyangwa se ngo banafashe cyangwa bayobora abantu aho bashobora kugeza ibibazo bafite cyangwa se bishobora gukemurirwa bigatuma rero abantu bafite ubumuga inzego zirahari ariko umusaruro wabo nyine nago bigaragara ko bikuraho bya bibazo abantu bafite ubumuga sinamenye impamvu ariko nabo ubwabo ikigaragara ni uko niba ibyo bibazo bihari
kandi hari abantu bashobora gukora ubuvugizi nicyo ndi kuvuga mu nzego zindi zisanzwe harimo ibi n'ibindi handi habimo ibibazo ese kubera iki mufite ubumuga muri kano kanya ibyo bibazo birabyisubiramo kubera kuvuze ku buvugizi uyu munsi ndaza kuvuga mu izina ry'imiryango nyarwanda y'abantu bafite ubumuga nkorera niyo mpamvu ibyo byose tubibona kandi ni nayo mpamvu duhaguruka tugakora ubuvugizi butandukanye binyuze ku ruhare rw'itangazamakuru tujya ku maradiyo tugakora ibiganiro bitandukanye n'abantu batandukanye mu byiciro bahagarariye ibyiciro bitandukanye yaba urubyiruko abavuga rikijyana amadini inzego z'ibanze abakozi ba leta ndetse n'abatanga services zitandukanye tugaragaza dutanga ayo makuru amasezerano mpuzamahanga arengera abantu bafite ubumuga mu ngingo yayo ya 8 bavuga ubukangurambaga bagaragaza ko leta igomba gukora ubukangurambaga igatanga amakuru ndetse ikanerekana ibikenewe igatanga ibikenewe byose bijyanye n'amakuru no kugira ngo abantu bamenye uburyo ubumuga bumeze gute n'iki twabitaho gute ibyo byose ariko kandi kubera ko nidori bayeho kugira ngo ifatanye na leta yunganire leta bifashe kunganira nimwe ivuga iti hakenewe iki niyo mpamvu nidoro nyine mubona ikorera muri twa turere dutandukanye niyo mpamvu mbona uyu munsi nidoro iri hano kugira ngo igaragaze binyuze mu itangazamakuru na wa muntu utari bugerweho uyu munsi wenda kubera ko turi mu gihe kidasanzwe cyo kuvuga ngo ibikorwa byose bikorwe neza ku hanze nk'uko bigomba ariko nibura amenya ayo makuru urakoze cyane Claudine ariko kandi tukira aho ngaho ndacyafite ikindi kibazo kimwe cy'amatsiko mbere ko twakira abantu ku murongo wa telefone muri no minsi nakomeje kumbiga ko aho ni muri no minsi ya kwinda COVID-19 cyangwa se coronavirus reka turebe ku ruhare ndahita mvuga nidoro muri rusange ruhare rwanyu muri no minsi cyane ko ari ibihe bidasanzwe abafite ubumuga bakeneye ubufasha bugera kuri bubiri hari ubufasha mu bwirinzi hari ubufasha mu kubaho nk'abandi banyarwanda bose ibyo ni ibintu duhuriyeho twese kuko wabikomeje mu kanya bwuti abantu benshi business zabo zarahagaze abandi ku kazi baragabanyijwe bitewe n'umuro w'abakozi bakeneye kugeza ubu ngubu muri no minsi se none nidari gukora iki muri ibyo byiciro bigera kuri bibiri hari ubufasha mu bwirinzi kugira ngo nabo birinde ariko kandi hakaba n'ubufasha mu mibereho nk'abandi banyarwanda bose musange murakoze cyane nk'uko nabikomajeho kare ku ikubitiro ndori yatanze inkunga ijyanye n'ibyo kurya ndetse kandi ntago bihagije gusa ko umuntu ashobora kurya amezi abiri ariko burya umuntu atanga icyo afite iravuga ita ariko kandi nyuma y'iki gihe umwaka wa mituweli nugera uyu muntu utarakoze aya mezi agera arengane azakenera kujya kwivuza kuko byanze bikunze nta umenya icyo umubiri uzana itireka turebe abantu batishoboye muri twa turere ndetse mu bantu bishyuriwe mituweli ntago twarebye abagenerwa bikorwa bani doro nk'abantu bafite ubumuga gusa bibanze ahubwo twishyuriye abantu bafite ubumuga twishyurira bamwe mu bapfakazi ba genocide cyane ko no mu gutanga inkunga bitaweho twarebye kandi n'abandi bantu bashobora guhura nihezwa cyangwa akato bitewe n'uko umuryango wafata cyangwa nibyo bakunda n'uburyo babayeho tureba ku bafite agakoko gatera sida ndetse n'abasigaje inyuma n'amateka nk'abantu nabo bashobora kuba bari mu bukene bahawe inkunga ndetse banishyurwa na mituweli bamwe muri bo ntabwo ari bose hanyuma ikindi kandi hateganywa no gutanga ibikoresho by'isuku mu minsi iri imbere mu turere tumwe na tumwe n'ubundi ntago byarekeye hanyuma ikindi kintu ni dore ikora ishishikariza abantu bafite ubumuga ndetse n'abanyarwanda muri rusange gukomeza kubahiriza ingamba binyuze ku mbuga zayo za social media ku mbuga zazindi zinyuraho amakuru atandukanye ndetse no mu biganiro bitandukanye mu maradiyo hari ibikorwa bimwe byagiye bifungurwa ibikorwa rero ni dore ihuriramo n'abantu mu buryo butandukanye hubahirizwa za ngamba ndetse hanakanakangurirwa abitabira ibyo bikorwa haba harimo abayobozi b'inzego zitandukanye abaturage muri rusange abagiye bahagarara ibyiciro bitandukanye urubyiruko abagore gukomeza kubahiriza ingamba kandi no gukomeza kumenya neza amakuru y'abantu bafite ubumuga bagiye baherereye bitewe n'ibyiciro by'ubumuga bafite hitabwa kuri babandi bafite ubumuga buremereye kugira ngo harebwe niba hari icyaba ngombwa cyihutirwa twavuga ngo nk'ubufasha cyangwa se ikindi kintu cyakenerwa rero iba yiteguye kugira uruhare mu gikorwa icyo ari cyo cyose kijyanye no kurengera uburenganzira bw'umuntu ufite ubumuga kuburinda no kubwubahiriza nk'uko bigomba akoze cyane Mukarusine Claudine tusatira n'umusozo ufite ikibazo kimwe gusa cy'amatsiko nanone nyuma yuko mu kinyarwanda bavuga ngo abwirwa benshi akumva bene yo byumvikana ko ku nzego zose yaba ari abaturage muri rusange yaba ari inzego bwite za leta
birumvikana ko hari kitarakozwe kandi kigomba gukorwa kuko abo nabo n'abantu bakeneye uburenganzira bwabo by'umwihariko ahubwo bakeneye koroherezwa badafashwe nk'uko venke ubundi ushobora kumufata ugiye kumuha serivisi kuko undi we no kuzamuka zino esikariye biraza kuba bimugoye bivuze ngo haraza kubona kumutegereza wa mwanya hazemo no kurenza ya masaha y'akazi bitari kumufungirana ku muryango wa saa 11 zirageze ubwo byiba ngo ngo arasabwa kwihanganirwa ariko nsubira inyuma gato mbabaze nkandi do muri ya gahunda yo kwishakamo ibisubizo abafite ubumuga hamwe na nidoro ishakemo ibisubizo gute cyangwa bikorwa gute murakoze cyane kimwe cyo nidoro yahereyeho cyane cyane mu karere ka Musanze wenda no mutundi turere bashobora kuba bari kutwumva yararebye isanga abantu bafite umuga bagomba kujya mu matsinda bakareka kuguma bumva bafite ryapfunwe n'akato biha bitewe n'uko umuryango mugari ubafata iravuga ngo kwishyira hamwe mu matsinda ni kimwe kuganira ku buzima ni ikindi ariko ikingenzi cyari kigamijwe ni ukwizigama bahereye kuri make bafite bakaba bashobora kuyagurizanya hagati yabo umwe akaba ashobora gukora gakorwa kamwe gashobora gutuma niba uyu munsi afite 5000 ejo bundi nyuma y'amezi abiri afite wenda 10,000 rero ibyo ngibyo byarakozwe aho matsinda yo kuzigama no kugurizanya aho uzasanga muri buri murenge harimo umuntu umufasha myumvire ushinzwe kubafasha ku karere hakaba hari umukozi ushinzwe kugira ngo abafashe icyo gikorwa kigerweho neza byanatumye ndetse mu turere nidoro uyu mushinga ukoreramo ntago abafite ubumuga bose bari bababaye cyane banakenye cyane babuze ibyo kurya kubera ko hari harabayeho kwizigamira ni naho duhera tuvuga ngo uyu munsi abantu bafite ubumuga bakeneye cyangwa se harakeneye ko buboroherezwa hanyuma bakagira uruhare muri serivisi na gahunda zitandukanye za leta bizabafasha no kuba bakirengera bakumva ko nabo hari uruhare bagomba kugira mu gushaka ibisubizo by'ibibazo bihari kuko uyu munsi ntabwo abanyarwanda bose bakenye kubera ko hari abagerageje mu kugira uruhare hari abo byagwe ariko bitewe n'urwego rw'imibereho bariho ariko nibura ukagaragaza ko umuntu ufite umuntu nk'umunyarwanda yagize urwo ruhare rero mu bafite ubumuga nabo nidore bakanguriye kumenya kwishakira ibisubizo kugira uruhare bahereye kuri bike kugera kuri byinshi urugero rwiza wenda ni muri Musanze nibi nakunda muzanabasure ariko kandi kindi kiruseho nuko yari bazi neza ko cyangwa se ibereka neza ko abantu bafite ubumuga ntacyadukorerwa tutakigize mu ruhare bivuze ikintu kinini cyane muri gahunda zitandukanye nyinshi z'igihugu tugomba kugira mu ruhare kugiramo uruhare no kwirengagiza bya bibazo ba bantu batakumva ba bantu bakubona mbega zambogamizi zose ukagerageza kuzishyira ku ruhande aho ukazifata nk'inzira ishobora gutuma ugera ku gisubizo gishobora gutuma uhinduka umuntu ufite imbaraga hatitaye kuri bwa bumuga bwawe reka tugane ku musozo rero kiri butumwa utanga hirya no hino mu turere yego hari abantu bagenda bagaragaza ko badahabwa serivisi nk'abantu bafite ubumuga bagomba guhabwa bitewe n'uko ngo bafite ubukene hari inzego zakagombye kuba zibumva ariko zitabumva kubera ko basabwa babasaba ibyo badafite kugira ngo babahe serivisi nagira ngo ntango ubutumwa ko iki kintu rwose ari ikintu kigayitse nta nubwo ari indangagaciro z'umunyarwanda kwirengagiza kwigira ntibindeba kandi ari wowe uri mu mwanya mwiza wo kugikemura ntago ari mu karere ka Musanze kuko ariho turi ariko ni ikintu nagiye mbona nyine ndavuga iki kintu nibura abantu nibamenya ko atari cyiza bashyiremo imbaraga mu kukirwanya kubera ko irimo uburimo guhohotera umuntu kandi noneho uri mu mwanya mwiza kuba wamurengera ni ikibazo kandi manze nshimire n'inzego z'ibanze aho umuntu ufite ubumuga rwose ugera mu rugo rwe niba ugiye no kumusuhuza akabona atakuza ukabona nka mudugudu araje ati urinde urashaka iki muri uyu mudugudu bigaragare ko hari urwego rwiza abantu bashobora kuzageraho ariko kandi inzego zitandukanye zikomeje kubigiramo uruhare niho nasabaga ahubwo ngo inzego za leta abigenga harimo n'itangazamakuru ku mwanya wa mbere kuko bashobora kugeza ubutumwa kuri benshi bashyiramo imbaraga mu gutegura ibiganiro by'ubukangurambaga tuzaba turimo kunganira igihugu mu gushyira mu bikorwa aya masezerano yemejwe burundu kandi agashyirwaho umukono rero nkashishikariza abantu bafite ubumuga gukomeza kwirinda cyangwa se abantu bafite ubumuga n'abandi banyarwanda muri rusange ukomeze kubahiriza amabwiriza yo yateguwe n'inzego bireba yo kwirinda ikwirakwizwa rya COVID-19 kugira ngo dukomeze kugira ubuzima bwiza kandi dukomeze kuzirikana gahunda y'igihugu yo kubona n'umusigaye inyuma bizatuma tugera kuri
gahunda y'iterambere ya 2025. Nakoze cyane Mukarusine Claudine niho umukozi ushinzwe kubaka ubushobozi muri Nidaho twaganiraga ku burenganzira bw'abafite ubumuga by'umwihariko muri ino minsi yo ya COVID-19 ariko kandi uburenganzira bwabo ntabwo ari ubwo muri ino minsi gusa ahubwo no mu yindi minsi yose. Yagarutse by'umwihariko ku bijyanye no koroherezwa. Tugushimiye cyane Claudine. Nakoze cyane nawe. Ari kumwe na Mahoro Venker nge nitwa Beni abayisengana ya Musanze wakoze ko wadukurikiye ariko kandi ibanga ry'ubuzima nawe ugirizirikana.